ngo baturiye ahakorerwa imyitozo ya gisirikare intasho ngo barasaba kuhimurwa ngo kuko babangamiwe n'amasasu ndetse hari n'abakomeretsa basanze mu mirimo wa mbere bamurashe muri Mutarama. Uwo muturage bigwira ari muri zone yitwa ya Korari cyangwa bimusanga muri zone ye ngo hari umwana ugendana isasu rwivanga buriye bwa byivandemo birarangiye nimba te bamufunze cyane ibintu byo kumuhamagara abagabo babyara badashoboye kurera n'abagore bagumemo bagerageje bajye bahinga tubohereze ibyo kurya mu bana babo. Umuntu w'umugabo ungana na nimba te w'ibiro bingana kuriya w'imyaka 50 na w'imisatsi ibiri ubyara utudashoboye kurera ariko ngo ni amagambo y'abantu ariko uyu mugabo mu byo fazi gukina filime umugabo koko ariko hari ibyaha by'ububwa pe hari umugezi utuma abaturage barara ku gasozi ubu kubera imvura iri hafi kugwa turahangayitse cyane bamwe amazi ajya bajyana uje buri umucanga hano yigeze gushaka kubaka ikiraro abayobozi baramuhagarika bwana Habitegeko Francis yamuriye sine. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkanguramyakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy ihashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba, Ijabo Life Center yabafungurisha ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0788 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Iburengerazuba rero bafite ikibazo nabonye kitoroshye. Bafite ikibazo nabonye kitoroshye gihuza uturere tubiri. Hari umugezi utuma abaturage barara ku gasozi, yego, kuko byanze bikunze barara yo kuko nta handi mahitamo baba bafite. Aho nta handi ni inkuru yanditswe n'umunyamakuru wacu Itonde Amashe Jean Claude. Bamwe mu baturage bo mu ntara y'Iburengerazuba baravuga ko bahangayikishijwe n'umugezi wa Bihongore ubaraza ku gasozi bitewe n'ikiraro cyasenyutse. Mirenge ibiri, uwa Nyabirasi n'uwa Kanama, ihuza uturere twa Rutsiro ndetse na Rubavu. Abaganiriye n'umunyamakuru rero wa Mahorwa Gasabo ubwo yageraga aho ngaho mu murenge wa Nyabirasi na Kanama, bavuga ko bakiri mu bwigunge kubera kutagira ikiraro kibafasha kwambuka umugezi wa Bihongore. Umwe muri abaturage yagize ati turahangayitse cyane, iyo uyu mugezi iyo wuzuye turara hakurya twataha abagabo bacu bakadutuka ngo twaraye he. Ayumvise impungenge abagore bifite, ariko birumvikana. Hanyuma se abagabo iyo baraye ntabwo barabazwa tibaraye kwandara ngo murabona ko twasigaye inyuma mu majyambere, bamwe amazi ajya bajyana, umva kubatwara nyine. Batwubakiye ikiraro twaca, batwubakiye ikiraro twaca ukubiri no guhora ngo tujabata uyu mugezi wa Bihongore. Ariko nabonye kimeze nk'ikiraro cyari ikiraro, ari ikiraro cyose amazi aragikubita agitwara iyo bigwa, ariko cyari gifitiye sima buriya iriya sima ze tuzayiga tumenye iyariyo. Sima itwarwa n'amazi igatumenye iyariyo. Ahangangira ngo uri kubona umuturage w'umugabo arimo avuga ati rwose natwe ubwacu turahangayitse nk'abagabo, bumva nabo bahangayitse no guhora batanga ibisobanuro byabo ngo rutirege urabizi imvura yagwa ta, hanyuma se runaka ko yaje nyine yaje imvura yacishije makege navuze ndeka ndare ntakunda tabwo se wowe ejo bundi waraye gise wabonaga imvura itari yaguye bagahera muri imbe baturutse mu mfuruka y'epfo undi ya ruguru. Undi muturage witwa Mukashyaka yagize ati abayobozi barabizi nabo bajya babaheka kugira ngo bambuke bajye hakurya, ubu kubera imvura iri hafi kugwa turahangayitse cyane. Hari umuntu uje buri umucanga hano yigeze gushaka kubaka ikiraro abayobozi baramuhagarika. Mutubwire abakuru baduhe bamuhagarikiye iki
Verazanye igisubizo. Wasanga wenda wavuze ati iki kiraro cyawe rero wagize ubutwara ariko nta buziranenge cyaba gifite. Kishobora gutembana abantu n'ibintu. Abaturage bakomeza bavuga bati twarumiwe. Reba bari abasaza uburyo babanza guhina amapantaro, amagare yikoreye imyaka nayo aheramo. Mbese iyo waje utambaye bote kwambuka biba bigoye cyane. Mudukurikiranire mutubarize umubyeyi wacu Paul Kagame muti abayobozi bato ntabwo bashyize mu bikorwa ibyo wabatumye. Eh kumbi hari nibyo yabatumye abayobozi batera gato muri iyi nyako urabona ko hano hari iki kiraro hijya aho hari ahantu bigaragara ko bacukuramo umucanga uba watemwe ukurwa umucanga uba watemwe wa undi wo mu mazi ngubwa n'umucanga mwiza. Abaturage bakomeza bavuga ko badafite ikiraro bikomeza kubagiraho ingaruka zo kuba kudahahirana hagati y'utu turere twombi ndetse bakomeza basaba umukuru w'igihugu ko yabafasha akabakorera ikiraro bajya bambukiraho batagombye gukuramo inkweto igihe bagiye kwambuka. Ahangaha wenda sinzi niba mugenzi wacu uri ku buhanga bw'ibyuma yadushyiramo aka video kagaragaza uburyo kagiyemo ubona ko abaturage hano bari abasaza ukuntu basimbuka wabonye yego hari n'akamodoka kanyuzemo ahubwo ngira ngo karagwa nka kiriya gikamyo ahubwo noneho imana bagize nuko kari agace muri kiriya gice ari ibibuye ubundi haza kuba ari ahantu hajenga amazi nta n'umwe wakabaye akihaca nta n'imodoka yakabaye ikihaca akubona ko bagerageje kugenda basasaho amabuye nubwo amazi yanyura hejuru ako harakomeye ariko byanze bikunze iki ntago ari igisubizo cyiza ngiye ahubwo nahoze nibaza niba iki kiba atari kirekire cyane ahantu iki gishanga ntago bakora bridge to prosperity turatwa bridge to prosperity tuba tworoshye karase wenda ikamyo zikajya ziba arizo zicamo hasi ikamyo zikajya zicamo hasi mu gihe amazi yagabanutse cyangwa wenda wabona harimo amazi hanyuma abaturage bakicara hejuru badakuyemo inkweto ntabwo bizakubyumva rwose kubona watashye ubukwe wagera hano nta n'umugeni wahaca ubuntu uvuga ngo hagati y'imirenge ibiri ntibashyingirana gushyingirana byagorana byasaba ko imodoka izajya kuzenguruka mu tundi duce. Akarere se kavuga iki kuri iyo nkuru kavuga ko icyo kiraro kiri mu yihe ngengo y'imari umunyamakuru yagerageje kuvugana ngo twifuje kumenya impamvu abaturage batagira ikiraro maze duhamagara umuyobozi w'akarere ka Rubavu na ka Rutsiro bose nta n'umwe wabashe kwitaba telefone ntabwo bashaka kugifatanya ngo bagikure mu nzira ngo ndetse ngo n'ubutumwa umunyamakuru yohereje guverineri w'intara y'iburengerazuba Bwana Habitegeko Francis ntiyabasha gufata telefone y'umunyamakuru n'inshuro zose yamuhamagaye yemwe n'ubutumwa yamwohereje yamuri Yasine bwamubwiye ati ibibazo by'abaturage se wa muhungu none byo nayo urambivamo ikibazo cyose umuturage abonye ni ngombwa mumpamagara erigara umuyobozi ukubwira ati ibyo bibazo byanyu none ukamubaza ati nyakubahwa muyobozi iki kibazo atari icyanjye njyewe nituriye ahangaha niturukiye Kigali ikibazo urakita icyanjye gute ngibyo bibazo rero byanyu ikibazo kigahinduka cy'umunyamakuru wasanga nawe yamubwiye ati nyakubahwa ndi umunyamakuru ndimo ndashaka amakuru abaturage hano barimo baravuga yuko rwose bategereje amaso yaheze mu kirere ikiraro mwababwiye cyagutya na gutya ko bagitegereje bakakibura isezerano mu baharira cyari ideni cyangwa mwararyishyuye byararangiye oya isoma abandi babanyamakuru ibyo nibyo nitekereje ariko ntibyabura hari igihe umuyobozi ayisoma akanakubwira ati uraho urumva agasoma message ariko agahita akubwira ngo uraho uti muraho hanyuma se mwansubiza umuyobozi ku kibazo nari mbabajije cwe akwereka ko yakibonye cwe ikibazo akaba kigize icyabo hari ubwo batagifitiye n'igisubizo ariko ntabwo yakababwiye ati icyo kibazo ntabwo nkizi neza cyangwa se wenda hari ibitekerezo byigeze kugitangwaho tuzongera dusuzume turebe niba hari icyemejwe muri byo kugira ngo ikibazo gikemurwe ikibazo ntakigire icy'umunyamakuru ese umunyamakuru niwe wari urimo usimbagurika hano singaho abasaza barimo gusimbagurika barenga amazi iyo babaye menshi wa mugani n'ababyeyi barara hakurya bagacukubiri na ibaze rero bacumbikirwa na abaturage bagenzi babo ibaze rero umubyeyi wonse umuhungu
Baruzi ngiye arayatamonkeje ukuntu bimera. Oya. Yehehe. Ngira semukuru. Ugenda bite? Abadukurikiye bakubwira. Umubyeyi wose umuhungu kana ko gahungu. Yarayatakonkeje bigenda bite? Ayo namahano banwirihe subyo. Babigenza bate kugira ngo bitamugiraho ingaro. Jye nirambiye ku muco, jyewe ndi gakondo. Ibase. Iwanje umucura kondo. Ubuze ibintu byinshi nk'ibyo ntabyo mba nsigaye iwanje. Ubwo wazanye. Reka ndebe ko nta wanje. Ubwo yazanye ugahita mutamika ibere. Ehe. Nama hano. Sawa nyine. Ampaye. Jyewe iwanje ntago kirizira irakura kirazira. None se ubwo kuba utanaduhuguye nawe ukabishyiramo. Ndagira ngo manze ndebe ni ejo nzabe ejo kuwa mbere nzabe kugira ndebe ko mu badukurikiye ntawe utwandikiye hari undi watwandikiye atubwira ubwo ibyo uzabimbwira kuwa mbere nzakubwira yewe ninatagira ubikubwira nzabimbwira kuwa mbere kuwa mbere nzakubwira uko rwose umubyeyi ahita abigenza kugira ngo amare amahano gacwa twana tuduhunga uburyo hari ibyo tuziririzwamo ati turashaka ko udukorera ubuvugizi ku kibazo cya mu Kandanguza Adelphine Justine utuye Nyagatare mu murenge wa Nyagatare akagari ka Nyagatare ahitwa Kizungu ndumva ntago hazira mu Kizungu yahawe inzu nk'umupfakazi w'uwahoze ari ingabo y'igihugu witabye Imana 2003 wabyumvise uko byatangiye hari umubyeyi wahawe inzu kubera ko umugabo nyine yari mu ngabo akitaba Imana bamuhaye inzu yafashijwe kubona aho gutura yego bamuhaye inzu rero 2006 urumva ibyago byabaye 2003 bamuhaye inzu 2006 none barimo kuyimusohoramo ngo nashaka aho kujya kuba kandi nta hafite nta naho bamwereka ndetse bari baramwimye cyangombwa cyaho kandi abandi batujwe muri uwo mudugudu barabibahaye urumva niwe wavanguwe muri bo sibyo none rero mudukorera ubuvugizi kuko nta handi afite ho kurambika umusaya ati nutuvugana abafundi barimo kuhapima ari mu nzu na telefone ndabona yayiduhaye ngakarere hari ibyo kahize gashaka gukorera mu nzu ye baramuhindise uba karere ka Nyagatare baramushumbusha indi uba karere ka Nyagatare kabaye gatoya kabuze inzu zitandukanye za leta ku buryo kajya mu nzu y'umuturage kamuhaye kubera ko wenda umugabo yagize ibyaga akagwa kuruga akagwa ku rugamba niba ari ku rugamba umugabo yitabye Imana urumva yamusize ntanzu 2006 leta iravuga ati uba karere karashaka gukorera miki atuma bimura umuturage ba kibazemeye bagabiye kibazemeye kuko akarere ntago ari umuntu ngaravuga n'umuyobozi ugahagarariye ne yarashaka gukorera miki muri iyo nzu y'uwo mupfakazi aya ni akarere ni meya none se ninduza kumukuramo wari bwabone emo nima yitwa akarere iza igenda gutya ngivuga ngo sohokamo hano ni meya ntacyo ariko nyine ni iki kigiye gukora ni iki meya avuga akarere gashaka gukorera cyangwa ubwo ashaka gukoreramo muri iyi nzu bamwa isi iyi nzu iri strategique mu buryo iyi nzu iri hariye wa mugani iri strategique ukuntu ku buryo bavuga bati kavuga kati no twayitejemo iteje ishoboye tugiye kumukuramo nta handi tumujyanye bari kumwimura buza ndavuga nk'ibiza biza nawe cyangwa bayubatse muri high risk zone bagiye kwise katare se aba high risk naho zimiyaga se akoze nitwabonye munara y'iburasirazuba naho habanga amarisike zone ngibugesera ngo hari inzu ze iyi njya nibaza ibibazo biba biri hanze aha njya nibaza ahubwo imikoranire y'abayobozi n'abaturage ukuntu iteye umwe abahima undi umwe abahiga undi muhaye umuntu inzu arayituyemo imyaka ibaye 2006 ayituyemo ugeze 2023 ubu none akarere kayibonye ni ingahe akarere 17 none akarere kari kuyira akavuga ati iyi nzu hari ikintu dushaka kuyikora muvamva batangiye kuza kuhapima
wasanga ntaho bukikera urazi se uyu muturage acunge urumva ikintu nakeka je nibyo nakikekera umuntu ukeka uyu muturage acunge hataba hagiye kuba kumunara runaka ya minara imeze ukuntu y'ibyatsi bibisi akabanza gakurwa hino nzu nibyangombwa kandi umuntu hawe mu isambu yagiye muri amunara kirani ikirombe kibuza none se kibari ikirombe kibuza none se ahubwo se cyangombwa kuko urumva haza abantu baje gupima cyangombwa urumva gifite barakimuhaye nsubira mu butumwa se ni cyangombwa guyahawe inzu nk'umupfakazi wahoze ari ingabo wahoze ari ingabo igihugu yitabye cyangombwa cyayo se ngo none barimo kuyimusohoramo ngo nashakaho kujya kuba kandi ntaho afite nta naho bamwereka ndetse bari baramwimye ni cyangombwa cyaho kandi abandi bahatujwe barakibahaye uyu muturage ahubwo akanure neza ahantu hafitwe mu nyungu runaka kuko urumva ni ikibanza ntagafite isambu ni ikibanza cy'inzu ikibanza cy'inzu rushobora gusanga hari ibyuma byapimye bikagaragaza ko muri ako kazone harimo isho harimo inyungu runaka hanyuma bamara kukimukuraho bamaze no kumukuramo icyangwa ngo bakagishyira ku wundi muntu ubundi uwo muntu akaza akayarya we nyuma y'igihe runaka dushobora kuzajya kubona tukabona amakuru ngo cya kibanza cya wa mubyeyi bavanyemo uri gusembera cyubatsemo iki kintu reta nkubwira ni sinakubwiye akarere ni gasobanura meya wa karere ka Nyagatare nasobanurira abaturage ifite imari ikiza cyakabayemo niba we ubwe adashaka kujyayo sibyo niyohereze ubutumwa cyangwa se intumwa ya karere ize ikoranye inama y'isibo yaho ngaho batuye nishaka ibari ya mudugudu cyangwa baze kwa kabiri igihe abaturage bari mu nteko rusange bavuge bati mwa baturage mumaze iminsi mwumva umuturage yitwa runaka mwese mufite ibyangombwa ariko wowe ntabifite dore impamvu yabiteye bayishyira hariya babasomere nk'uko ubuyobozi bwafashe njyanama kuko meya akora ibintu biri mu njyanama yemeje njyanama yemeje ko impamvu umuturage atahawe icyangombwa ari iyi ngiyi abanza ayisobanura hagiye gukorerwa iki bityo rero imaze kugena ibyo ngibyo njyanama asobanura avuga ati njyanama ntabwo yigeze imugenera ikindi agomba guhabwa cyangwa se njyanama yagennye ko agomba guhabwa ikindi kindi ahandi akimuka agatanga ubutaka bwa leta kuko wenda bwahoze ari ubwayo we akavamo abandi bakagumamo ariyo mpamvu atahawe cyangwa ibintu bisobanuke muve wenda wa mugani wabo bajya bababwira ngo muve mwitangazamakuru siho habakemura ibibazo urumva iyo mvugo nayo ntago nyemera ku buyobozi banumva harimo kwangisha umuntu ikintu muve mu by'amagambo mwikomeza gutera hwihwihwi igisobanuro turakibahaye harumva kitamunyuze abaturage bahaguruke bavuga ati ntago bitunyuze mwahamuhaye nk'uko mwahaduhaye sinzi ntituzi impamvu ariwe mwahisemo wenyine nabagaragariza intumwa karere cyangwa meya bitabanyuze ubwo nabahera barahari turabafite hari abaturage bazi kubyina bazabyanga hari abaturage bazi kubyina ibidashobotse ibitagize gute ibitabyinika oya ibitagize gute ibidakwiriye nimbibona nzabivuga hari abaturage bafite bamize iyo sede kandi kuko ntawabisenya ndeba yego bavuga bati ibidakwiriye nitubibona turabivuga ibyo bintu uvuga nawe ntabwo bikwiriye noneho uyu ntumwa karere cyangwa meya amubwira ati dore uburyo bikwiye akarere urumva karacyafite ububasha kuri iyo nzu karabufite kuko nta cyangombwa uyirama afite ubwo rero nibaza abasobanuri bakuru urwo rujije aho niba arahandi bamugeneye ajya agenda niba baramugeneye ko azasembera mu gihugu asembere nyine umwanzuro barawufashe ariko koko habe hagiye gukorerwamo igikorwa bakimenye igikorwa koko gikwiye kwimura umuntu ejo tutazajya kubona tukabona bahazanye imashini barimo baracukura buri muturage ajyaho bakamuha akazi tukajya twumva nyuma y'imyaka ingahe nyuma y'imyaka ine bibaye nk'ibyihuye ngo hacukurwaga amabuye y'agaciro haguyemo abantu none uti ingero zanjye ntizihura urwo rwahuye
tujyendere ubwo rwahuye reka twirike no kuzindi ariko abaturage cyo bakeneye kumenya namakuru kandi sinzi niba bigora umuyobozi gutanga amakuru yikirimo kuba sinzi niba bigora cyangwa abayumva nta nshingano bifiteho hari ukuntu umuyobozi ushaka kuvuga ati we muturage umbaza inshingano nkande wampaye akazi kandi burya n'ukuri kw'Imana arebye neza yasanga umukoresha ariwe kuko muturage adatuyaho nicyo bivuga adatuyaho ntago yayobora use hari umuntu uyobora parike ya Nyungwe uvuga ngo baturage ba hano ba parike hari umuntu uyirwa aragiye intare zihari n'ibiki ntawo ariko haramutse hatuyeyo y'abantu haba hari abayobozi reka twigire ku nkuru yacu reka dahara cyarundi turasaba ko mudukore uvugizi haje turasaba ko nawe no muri Nyagatare ari mu nkiko turasaba ko mudukorera ubuvugizi bwo kwihutisha urubanza ruri mu rukiko rwisumbuye I Muhanga turega Murindabigwi Matias gukoresha inyandiko mpimbano abifashijwemo na Habimana Sosteni wari gitifu w'umurenge wa Kabagari ubwo yaburanaga n'umuryango wa Sebunyenzi akaba yaratunyaze umutungo wacu wose urwo rubanza rumaze imyaka 17 ruburana wajyana ubwigenge ariko 2025 wajyana ubwigenge bari kuburana 5 se na 6 ruburanwa bishobotse ngo baye ufite umwanya wasaza tukakwereka ugacuka bese uzanyereka mu rukiko sahantu dosiye herereye asatwereka iki ibipapuro bwo wenda byose yabavuga ati mfite by'uru rubanza ubwo rero wa muturage we niba uyu muntu ari ukomeye ushaka ko unyaga abakomeye hanze hatwara abakomeye hanze hatwara ababonye na hoteli barazitunyaga umva abandi barazishyuye umva abandi bafite rero ubuvugizi bukaze barashaka ko tubakorera ubuvugizi tukabahuza na korali Mirasire kuko ngo irababangamiye aho batuye muri Kirehe irarepeta cyane se matwa cyane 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 mu karere ka Kirehe ikinyamakuru Museke kirandika ko ngo baturiye ahakorerwa imyitozo ya gisirikare intasho ngo barasaba kuhimurwa ngo kuko babangamiwe n'amasasu ndetse hari n'abakomeretsa basanze mu mirimo yari reka twikomereze muzindi nkuru dufite abaturage bagaragaza iki kibazo nabo mu kagari kitwa Nyakabungo mu murenge wa Mpanga bafite ibikorwa by'ubuhinzi hafi yahitoreza abasirikare abaturage babwiye ikinyamakuru cya Radio na TV1 ko abana umwe mu baturage witwa Musabyimana Suzana yabwiye TV1 ko abana be babiri bakomerekejwe n'amasasu ndetse hari ngo n'urigenda iracyamurimo yaragize ati wa mbere bamurashe muri Mutarama wa kabiri bamurasa muri Mata hari tariki ya 10 tubwo ngiye kumva numva ngo uwo mwana aravuze ngo yababa we na Dorose baramurashe ngo bamurashe muri Mata none n'ubu turacyari muri Kanama iryo sasa rarigenda akomeza avuga ko abaturage urwo rugo rwitegeye mu muntu uze bitegeye ahantu barasira bakorera imyitozo ati rero ngiye mfite ibyangombwa byo gutura aha hantu nibareba ahantu banyerekeza kugira ngo batandasira abana n'abandi babiri basigaye undi muturage nawe yaragize ati nagiye kumva numva ibisasu biraturitse abana baza biruka ku gisasu cyari kibaguyeho mpitampura n'inka yanjye yahiye ku gice cyo hejuru umusaya n'umutwe n'ubwoya byose byashizeho rwose aho icyo gisasu cyakubise umuntu aragiye nsanga hari n'izindi nka ziharyamye ebyiri yari yaziguze amafaranga 180,000 izo zose zahise zipfa aba baturage bavuga ko bahora n'ubwoba bw'uko bashobora kwicwa n'ayo masasu mu gihe bari mu bikorwa by'iterambere byabo mu mirima bagasaba ko bahabwa ingorane bakimurwa aha hantu ikinyamakuru cyagerageje kuvugana n'umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga avuga ko iki kibazo rwose bagiye kugikurikirana aba baturage bagahabwa igisubizo mu maguru mashya
Makuru avuga ko aba baturage basabwe kujya bava mu mirima yabo guhera saa 3 za mu gitondo kuko nibwo imyitozo itangira. None zibuga kurarya. Cyakora ngo bo ngo babifata nk'imbogamizi kuko bifuza gutera imbere. Nizo bifuza bazakora ryarize. Saa 3 kare ho umubyizi bw'umuturage ugererewe azajya akora ryari. Kibabo. Kama n'abarigenda. Oya ibi bwo ari kibazo kireba RDF kirahita kimenya gikemuka bwo gihita gikemuka mu gacuko urumva ko izo ngo ziri muri milieu strategique hano urabona hano ku Kimihurura mu Kanjepe aho yahoze hano uri Rwandex uyu muhanda mushya ugenda gera convention uzamuka urya hejuru habaga ikigo cy'abajepe niba hari ikintu cyanshimishaga turi nko muri vacances mu kujya kwihera amaso iyo myitozo twirukiraga yo rwose kajya kureba ariko hari iminsi yabagize ubwo amasasu yirwaga avuga yerekeza he abarimo bamasha nyine yerekeza ariko ntabo yigeraga akomereza uko bari mu kigo kinini ukuntu nyine se yerekezaga Rwanda gise amasasu uyegumagaho bakorera imyitozo iraturika ntisimbuke oya ubwo numva se niba bare bafite icyo baviza hafi ariko ahangaha hariya murura murengeho rero biratandukanye urumva aragenda rigatomera ariko urumva nanone kuberako haba hari kwigishwa abaturage niba batangiye kwigisha ko riri bugende rikagwa hangaha wowe ukiri umunyeshuri ushobora kuriyobya rikajya kure utaramenya kuviza neza ukisanga cyageze mu mirima y'abaturage ariko icyiza ahangaha bahavuye byaba byiza kurushaho nibagire vuba nibagire urumva niba hari abana babiri yakomerekeje izo nka z'ubuturage hari nubwo rwose gishobora kukugo kikabahitana da hari abantu rero ngo ubuzima bubabaje bw'abana bw'abarara muri CHK kubera kubura aho bataha wari ubuzi ko CHK burahara y'abantu batari indembe gusa cyane ngo najyaga mbyumva unarabicirgero n'umunyamakuru ariko ngo hari nabibera uzabyibonera ubu ubuzima buteye ubwoba buteye ukwabwo kuko abantu benshi batabyiyumvisha uburyo umuntu ashobora kwirirwa ashakisha ubuzima mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali bwakwira akajya kwirarira mu bitaro bya CHK. Nibyo ntangiye kubwira hari abantu ubwo narinzi ko ari nk'abarwaza hari abarwaza bahaza baje kurwaza cyangwa n'abarwayi bakahita bahaguma bakahafata iseta abo abayeho afite uko abona ibiryo kubora hari aha abantu babagira neza bagemurira batishoboye akabaza ati hanyuma umuntu rero w'umubaza ati mfite ifunguro rya saa muri Kigali yakirirwa akora nimugoroba akajya ku kabaraza akagenda akaryama rero umunyamakuru yabajije umwe muri abo bantu bajya kwirarira ku bitaro witwa ngo ni Biduhaye Bosco ngo ni umusore uvuka mu karere ka Rutsiro ubuse yahunze ibiza mwo gacwa mu wemeza ko kubera kutagiraho kuba rimwe na rimwe ajya yirara mu bitaro bya CHK yagize ati mbiterwa nuko nta bushobozi mfite bwo gukodesha none se waba wifashije ukajya kurara mu bitaro umuntu aragenda akigira nk'umurwaza akaryama ku ibara bwacya agacaho akongera akajya guhiga wowe ntagarakaze ni uguhiga yongeyeho ko amaze imyaka igera 5 yirarira mu bitaro bya CHK ngo kandi we ntacyo bimutwaye ndi musore imyaka 24 n'amavuko kuvuka mu murenge wa Cyanika nawe yemeza ko iyo taraye muri gare ya Nyabugogo yirarira muri CHK ingangize ni habiri CHK niho heza kuko hari nubwo wirira ibiryo by'abarwayi cyangwa abarwaza nk'iyo batabimaze urara hanze ku isima cyiza cyaho nuko umuntu abatekanye ubuzi ko nta leta yaza ngo igufate yo rete kwakira ku marembo ya CHK ntiwanahasonzera rwose nawe ngo none se naza kurara aha mfite ubushobozi nyine ndaza nijoro umbonye wese akagira ngo ndi umurwaza nkirarira hano kuri ibi bibaraza bwacya hambuka nkajya guhiga nabigenza nte ko ntabona amafaranga yo kwishyura inzu umuyobozi w'ibitaro bya CHK rero Dr Mpunga Tarisisi nawe yemeza ko hari abantu bajya baza kurara muri ibi bitaro ngo kandi atari abarwaza cyangwa atari n'abarwayi urumva akabizi nanjye ndabizi naraharwariye ati turabizi ko hari abantu bajya baza kuhaza bakarara biriwe bashakisha ubuzima bakaza kuryama mu bitaro kubera ubushobozi buke ubuse biba byemewe
yongeye ko abo bantu birirwa bashakisha ubuzima mu mujyi wa Kigali bwakwira bakaza kuryama kuri Sashika bateza umutekano muke cyane kuko ngo hari igihe hagaragaramo batekamutwe n'abajura biba barwaye cyangwa abarwaza ibintu byabo birimo na za telefone urumva rero aba bantu niba batangiye kuzamo n'abatekamutwe bagiye gusemera abahashakishaga imibereho na kamararo ntagari imibereho yego urumva ejo nejo bundi bazaba bashyizeho restriction order bavuge bati nta muntu wongera twongera kubona atari mu nyuma urwaye n'umurwasa gusa abandi batarabo nta bavuge bati nashaka we n'umurwasa nta muntu twongera kubona ku nyubako atari mu imbere mu gitanda ryamye cyangwa oya mu gitanda si yagikora he samugane ko ku bino bitaro banavuze ko bitigeze bitekereza abarwaza ugiye kubivanga vanga reka tujye ku nkuru zacu nsibura nta kuntu bajye bakora udutanda two kwa muganga munsi harimo agace ko kaho umurwaza ashobora kuryama carisper pose gatanda carisper pose ni igitekerezo cyiza uzanye bakajya bavuga bati gitanda cy'umurwayi ni iki munsi rwose hasi hakaba hari akantu barambikaho gakora kuri sima kugira ngo gitanda cy'umurwayi kitaba kirekire gakora kuri sima eh nabuze nshaka telefone ya Scovia kugira ngo tuganire ndabona yabonetse baramutse neza Scovia dukomezanye n'izi nkuru zisoza yego araye twaraye neza kumumbuga nyira se eh baraturaje bantu ibwo bateye ubwoba bate ehe yasi nakubwire giye byande ngo amasasa arabasanga mu mirimo amasasu hey boko ki amasasu amasasu bena yanga ayo muntu uzasavamo agenda avuga ati nukuvuga ngo haba hari korali irimo kurepeta irepeta cyangwa iririmba irepeta kuririmba ko mu gihugu nta hantu yabona iririmbira dufite amahoro yabirepeta rero ubwo kwa kundi dirija azamura agakonika akaba kasimbuka kakitura ku muturage ariko ibyo bifuto ni ukubanza kumenya uwo muturage bigwira ari muri zone yitwa iya korali cyangwa bimusanga muri zone ye ni muri zone ye ariko iteganye n'iya korali icyo gihe icyo yabisobanura yabihaye umukoro RDF wo kuvuga ko abo baturage bagomba kwimurwa na Fande Rwivanga yavuze ko rwose bagiye kugishakira igisubizo byihuse urumva rero nari ntarumva n'icyo yashubije ariko nabo urumva nabo uko bimeze ubundi ngo babasabye kujya bajya mu mirima saa tatu bakaba bavuyemo kuko urabizi abakozi ba leta batangira akazi saa tatu ubwo n'abitoza nibwo baba batangiye kwitoza urumva ikibazo cya uko biri kose ni ikibazo bagomba kubonera umuti vuba kubera ko niba bavuga ngo saa tatu ariko ni mu murima umuntu ntashaka kugira icyo ateka ashobora kugerayo ni ukuvuga ngo hashobora kuboneka ibyago biturutse kuri iyo myitozo n'abaturage icyo cyo reka tugifate kuko Rwivanga buriya bwa byivandemo birarangiye ayo bwo yabimenya ahubwo gacwa bivuze ko iki kibazo bagiye kugikurikirana rwose cyane bagatanga igisubizo vuba kiratanga igisubizo nizere ko nta muntu urahagwa wenda ari ukwikanga mbongo hari kugenda ninjari rwose ngo hari umwana ugenda nisasu hari inka zamaze kuhatakariza oya uwo ngumwe ukuntu bigomba kugenda baramuvuza kandi batange n'indishyi cyane ntabwo baba bakora akazi kabo katagira ubwishingizi ibyo bakwangiza ku ruhande byose birimo n'abantu ndatekereza ko igihugu nk'iki kitabura ubwishingizi uwo muryango n'umwana bamufashe kubona ubuvuzi bushyitse cyane ko abasirikare by'umwihariko bitaro bya Kanombe ari inzobere mu kuvura ibikomoka kuri ibyo bimeneka ibafasha uwo mwana ibyo byo nizere ko mu byo Rwivanga yafashe icyemezo agiye kwivangamo n'icyo kirimo cyane nicyo nabonye icyo yijeje umunyamakuru noneho ahubwo yego njyewe ikibazo mfite mu gitondo nzindutse ndimbati bamufunze cyane ibintu byo kumuhamagara twigira kuri ndimbati wa mugana ndimbati rero oya wijya kuri ndimbati ahubwo njya ku bibazo ndimbati afite twigira ku bibazo ndimbati afite rero impamvu mbivuga yego muri gereza bafungura abantu bibye ihene niba bemera kuziriha bafungure abantu baryo bari aho badashingwa nk'abo
ariko abagabo babyara badashoboye kurera n'abagore bagumemo bageragere bajye bahinga tubohereze ibyo kurya mu bana babo abagabo n'abagore badashoboye batarera abana babo batakaje inshingano yego baba bari bo bajyana ku bagume tubashakira ibishanga bahingemo tutabahemba ibyezemo tubigaburira abana babo Scovia nkunda kuhorana ibitekerezo ako kantu kaba ari inyamibwa yo ndamubuze wa akigitekerezo cyumvise abagabo n'abagore wa mugani bananiwe inshingano zabo cyane ko urwego rw'igihugu ye duraho bituruka wenda iki gitekerezo hagikuye ngo okay yagarutse ku murongo wa telefone yego Scovia ako gatekerezo narimvuze ni inyamibwa umva ukuntu bimeze baba jane yo bahinge tugabura abana ba umuntu w'umugabo ungana na ndimbati w'ibiro bingana kuriya w'imyaka 50 na w'imisatsi ibiri ubyara utudashoboye kurera kuvana ubu noneho ndi mu rukundo na jana ariko ngo ni amagambo y'abantu amagambo bwoko ki amagambo y'abantu se mu kanya amaze gupostinga ifoto ari kumwe n'abo bana aravuga ati ariko mwagiye muvuga ibyo muzi koko batubejo bundi murabona ntari kumwe nabo muri expo murabona babayeho nabe ko bajya kubifotoreza muri expo agiye kubagura utuburushete n'uduki bivuze ko abagabo muzi kwazi gukina filime ni umunyarwenya n'umukinnyi wa filime aha yari makina uzi ko umukinnyi wa filime akina yapfuye mu gahurira nyabugogo mu kanya Dore rwose ku mafoto ari mu mafoto abana bafite ibipirizo yagiraga cyo akabona wa mukinyi yaryo yamwitaga rwishi iminsi w'umunyamerika akajya avuga ati ariko atuye umunyagwa n'abapfa buri munsi ati nejo nabonye abana hano bamureba kuri televiziyo yapfuye atarongera apfuye rero niba yarifotoranyije n'abana abana bararya bariga ibyo byose nibyo ribigira ngo imurebeho kuko ngo arakekwaho ibyaha bijyanye no kutita ku nshingano zo kurera abana be b'impanga yabyaye none se ko ahakana ko atahamagaye ubu turafata iki twemereye inkuru iragira uti urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwahamagaje uwitwa Ndimbati nyine oya niba rero bamuhamagaye yego nagenda atanga indezo y'abana ariko nabyo ni urugwari bashobora kuba bamuhamagara indi mpamvu we niba ibyo bavuga ari ukuri za mugabo rwose kuba adafunze ngo ajye ahinda mu gishanga bohereza ibigori mu rugo ntabwo yaba yaragororotse uretse no kugororoka asa n'atambitse yaba afite ukuntu azinga avunaguye koko nibyo RIB nitanga itangazo ivuga ita abagore mufite abagabo bataye inshingano zo kurera abana bagabo mufite abagore bataye abana bakaba birirwa babyina sakayonzo nimuze hano tubabashakire urebe ko ntabwo keretse abakiriye kuri stade nshyitaruzura niyo yapfa kuyingayingamo iyo amahoro ahandi hose ntabwo wabona aho bakwirwa none se iyo tubona abana ku muhanda tukabona abana basabiriza uzi ngo uriya mwana asabiriza kuko iwabo bakennye kurusha abandi umwana bamujyane mu rugo cyangwa ahandi bari bumurere hanyuma nyina ajye guhinga ibigori n'ibisheke n'ibiki baze bamugaburira ajya twohereza ibyo kurya nk'umwana ari nahinga sezo zigize umwaka azaba yamenye yuko bashobora guhinga umwana akabaho nk'abandi babyeyi bazahita babaha urutonde bavuga bati abumva biyemeje kurera noneho badahinga ngo tubibagiye muri mwiyandike mujya gufata abana buri wese azaguruka urebe ko bose batajyayo batuwo tuzongera kubona umwana bimeze bityo atari amikoro yabuze habuze ubushake tuzamugarura urebe ko hari uwakwemera kugaruka ikibazo ni uko habura aho guhinga ntabwo habura pe dufite ibishanga babitunganye babibahe babahe biriya bishanga n'umugabo koko hariho ibyaha ngewe imana imbabarire ko ngiye gukoresha iri jambo ariko hariho ibyaha by'ububwa pe amahe icyaha cyo kutita ku nshingano sore ndumva reka ntuntorezo dusigaye dufite ahangaha b'abahungu nabo bazatureberemo niba bitarivanze icyaha cyo kutita ku nshingano zo kurera ubundi mu Rwanda kirahanirwa cyane
kirahanirwa ndabona yongiye yabonetse yego Scove uti cyaha cyo kutita ku nshingano oyi cyaha cyo kumuga bwiye abantu icyo cyaha cyubuga ku isi ni nko gufata ku ngufu kayo ngo hari ibyaha ubundi buriya by'ubuga nuko abantu batabizi umuntu wafashe undi ku ngufu umuntu utabasha guhahira abana be kandi atari uko yananiwe rega icyo twita kutabasha guhahira ntiyabyumve mu byo kuvuga ngo urimo urashakisha wabibura ahubwo uradamaraye urabyara abandi bantu bakirwa bakutura wowe nta bushake nta bushake ufite bwo kwita ku bana ni nayo mpamvu njya ntera urwenya nkavuga ngo umuntu yabyara umwana akamwita ko yitwa Harerimana ubundi buriya byo cyangwa ati mutungire he byaterwaga nani imiyenzi yacu yagarukiraga n'uburyo bari babanye na nyogokuru wawe ugenda urumva nka samu yari arimo yibaza hari mu mutungi ariko urumva icyo kumutunga yari agifite nuko cyari gihari rwose atari umutungo wawe ahubwo wenda abona yugarije yari ndi mu banzi yigendera ariko umuntu araho nta nubwo ari kwibaza ngo mutungire he nta nubwo ari kwibaza ngo nzamurerera he ahubwo arimo aribaza ngo nzamurerera iki ngo imana niyizarera imana niyizarera byonyine ubwabyo uba wamaze gupfa mu mutwe niba uzi ko imana ari izakurerera ubyara utari izarera kandi atari yagutereye inda mu minsi yashize nabonaga hari n'undi muhanzi bamwita nde wabundi twakiraga umugore waho ngaho ni Dani wati Dani Nanone ibyo byatumye Dani Nanone ngo yananiwe kuhahira umwana niba udashaka nyina w'umwana njye ntawe nategetse gushaka nyina ariko umwana usonzasonza turi umuntu w'umugabo uri umugore warapfukamye ukabyara akitwa nyina w'umuntu ukitwa se w'umuntu ukajya urya umwana yaburaye ubundi kiriya cyaha cyakaba yari icyaha cy'urukozasoni kikaba icyaha kidasaza kandi cy'ubugome ako kantu bakabishyira mu itegeko barya uwo bafashe bakamuha igihano gikomeye kuko ni icyaha kibi urimo urangiza abantu n'imitekerereze y'uwo mwana urimo urayica harimo ubugome harimo urukozasoni harimo nta nubwo kigomba gusaza kuko cyasaza ari uko uwo wagiriye nabi yashaje ariko ibyo bintu byose abantu barabifata bakumva kutarera umwana byabaye akantu koroheje kari aho buri wese yatekereza ariko n'inzego ntizidufashe nahoze nibaza nindi mumbaza Elias ubundi icyaha cyo kutita ku nshingano zo kurera uwo wabyaye kirahanirwa mu Rwanda amategeko ateganya ko gihanirwa ninde ugihanira se inzego nk'uko ribu yamutumyeho kuko yemerewe no gufunga ariko ikibazo gihari habukurikirana dufite abantu niyo mpamvu mbabwira ngo mureke dukore sisiteme y'amategeko yo ku muhanda abantu bamenye amategeko abagore be kujya bajya kure imiryango itari iya leta irengera abana mufate ibyemezo mutanga ibirego byo kurega ababyeyi bataye inshingano niba ngombwa ibyo kumutunga bive mu mitungo ye ku mbaraga kuko barahari benshi barahari ngonetiyo bavugaga ngo umwana bamwise ikinyendaro byabaga bisobanuye nyina yamuraranagaho bageze urabunga n'umwana usonje ise yariye akanasigaza akaba afite n'ingejo azabyica ahubwo hari no muri maraya zariye nazo zimeze neza wowe ntacyo uri muri maraya wararaye ntiyiriwe aduhe mu kiyapisi cyuko umwana Eliya ya no kubwo rero nibivugwa ariko nyirubwite waravuga ati nabeshyizeho nawe ati ni amagambo ntacyabaye umwana ntacyabaye abana bameze neza ndabitaho ariko uranibuka na mbere iki kibazo kibaho cyo kuvuga ko bijya kumenyekana ko hari amakuru yabanje kuvuga ati umugore yarandushya kandi rwose abana mbitaho bameze neza bagenera ibibatunga ku buryo buhagije ntawamenya gusa icyo Scovia yavuga nicyo urakwita ku mwana
inshingano z'ababyeyi. Hanyuma rero dusoza inkuru yacu yindi twahoze tusaba urubyiruko kugira ibitekerezo baduha, sinzi niba hari igitekerezo bigeze bandika. Urubyiruko rwamaze kubona abayobozi, ndavuga bwo ku rwego rwa ministeri buzuye, hari ministeri, hari n'umunyamabanga wa leta. Ministeri y'urubyiruko. Sibyo? Hanyuma se harya n'umuco iracyabufiteho. Umuco rero wagiye muri minuho. Ubwo ni urubyiruko nyine, wenda ntituvuze ko ruzaba rudafite umuco. Ni umwe zabigira rwigisha uwo muco, ariko ni ministeri yashyiriweho urubyiruko kugira ngo imenye ibibazo rufite, itange umurongo w'uburyo rwakitwara, uburyo rwahangana n'ibibazo rufite, kuko ahanini ibibazo urubyiruko rufite ibisubizo biri mu rubyiruko. Urabyemera cyane? Ubyemera? Ibisubizo biri mu rubyiruko. Ibisubizo biri mu rubyiruko. Ndakeka ko ministeri itashyiriweho gutanga ibisubizo urubyiruko rufite rw'ibibazo rufite, ahubwo ni ukubereka ngo rubyiruko muri mwe niho harimo ibisubizo by'ibibazo mufite. Noneho urubyiruko rugahindukira ukababwira ngo ko mwashyizeho amashuri tukayiga, ko mwashyizeho ibiki tukabikora, ko byanga bigapfira, kuri aha bipfira muradufasha iki, imirimo turayihanga. Bamwe bakavuga bati turayihanga bwacya, twakora akantu ka business k'ubucuruzi bwacya, bakagukubita imisoro kikubita hasi ugahombana nako. Leta icyo cyifuzo yaracyumvise, iravuga iti ku rubyiruko rwinjiye muri business y'ubucuruzi nibura imyaka ibiri tubasoneye patente y'akarere. Ariko sindi andi mahoro asigaye yaroroshye, indi misoro isigaye yiroroshye kuri bo. Izo rero niyo utangiranya ka business k'ibihumbi magana abiri magana atatu ndetse no munsi yawo. Ese uri ku rwego rwo kubasha guhangana na ryazamuka ry'utuntu dutandukanye tw'amahoro tundi tugenda twinjiramo? Niyo mpamvu rero barebye bakavuga bati iyi ministeri y'urubyiruko n'ubwishinzwe urubyiruko, urumva n'umuco wavuyeho ujya muri ntacyo ni urubyiruko. Bafite akantu kamwe gusa kitwa component, nta nubwo ari gatoya, yitwa urubyiruko. Hariyo harimo ministeri n'abandi bakozi, ariko baravuga bati kugira ngo tubihe imbaraga reka tuzane na state, tuzane n'umunyamabanga wa leta, ministeri muri iyo ministeri na ministeri, mugende mwicarire atange mwicarire ibibazo biri mu rugero, ariko ndabegere nawe ababwire ngo ikibazo nyirizina kuri iyi ngingo yo kwihangira imirimo cyihe urubyiruko rwacu dore cyakorwa. Ababwire ababaza ati ikigega BDF ko gihari gishobora kwishingira ingwate ku gitekerezo wazanye cy'umushinga, niki gituma utajyayo? Ntibazananirwe rwose, mubahawe amaboko. Ntibazavuga ngo nagize ibikorwa byinshi hivangamo umuco nayo nkibereka kubigisha umuco. Oya, ministeri ni babiri, hari ministeri hakaba n'undi ministeri muri iyo ministeri n'abakozi. Aba bantu nimwicarire ibibazo by'urubyiruko, nirubaburana amatwi, nirubima amatwi, mbese nihatabaho gukorana. Hari inama y'igihugu urubyiruko haryibaho, iracyabaho, National Youth Council irahari, ikora ikora rwose, nayo ni ubukangurambaga. Ikora ryari? Irahari, ubusiyobowe ifite n'inzego rwose kuva ku rwego rw'umudugudu nyine ubu ngubu kuzamura kugari uyobowe, ntabwo mwibuka, ariko irahari. Nabyo ni ikibazo, ni uko waba ururenze se urubyiruko, nanjye ntawe nibuka, ndibuka kera hari ubu bitaga niba ari mwesige niba ari nde, najyagana namuhamagara nkabona twahana gahunda nkamubura nkabona imperuka kumenya ibyayo ikiyoborwa na Nkuranga. Urumva ko waje zige? Ndavuga rero umuntu ushaka kuba ndi mu rubyiruko atanyiyumvamo, ndabyihorera. Ariko niba hari ba ministri babiri, hari inama y'igihugu urubyiruko, hari encadrement y'urubyiruko guhera ku kagari yemwe no guhera ku mudugudu, urubyiruko ntago rwakabaye ruri mu bataka, rwakabaye ruri mu kuzamura imirimo. Urava mu ishuri werekeza mu kazi k'umujene mugenzi wawe agutrainingaho iminsi mikeya, nawe winjira muri business yawe. Tugira urubyiruko rufite amafaranga, hanyuma ejo tuzabe dufite urubyiruko ruyoboye kandi ruyoboka. Ibyo biroroshye pana kugira urubyiruko ruzamuka ari urukene ngo none se ko n'abadata bakize bashaje, ubwo nanjye nzashyira nyire upfane icyo cyifuzo nakigitekerezo. Abadahiye ejo rero harimo umunyamabanga wa leta ushinzwe urubyiruko Umutoni, bibukijwe ko bakwiye gufata inshingano bakanazifata bakiri batoya cyane, bagafasha n'abo batoya bayobora nyine nabo gufata inshingano. Ubwo reka dutegereze turebe, yego, byanze bikunze umukuru w'igihugu kugira ngo ashyiraho abo bantu babiri
muri ministeri imwe ifite ikintu kimwe gusa ashinzwe buriya hari message abatanze cyane icyo uwa mugani we icyo abategerejeho cyo bategerejweho ni gikorwa yego reka dusoreza hanga ikiganiro cyacu dusoreza hape dusoreza hanga ikiganiro cyacu dushimiye Scovia twari tubanye ku murongo wa telefone tugira ibyo dusesengura dushimire kandi nabandi baduhaye ubutumwa butandukanye abo twasomeye message zabo ngira ngo inzego bishinzwe byazigezeho ariko kandi kanibaza inzego zimwe na zimwe zipfiki n'abaturage bigize ku kantu runaka ese gutanga amakuru ku nzego za leta kuyaha abaturage amakuru ni ikibazo biteza ubwumvikana bucyagati y'abaturage n'abayobozi habamo ikihe kibazo kugira ngo habeho gucika kw'amakuru ariko icyiza nk'uko ubutumwa babwoherejwe bugenewe directly nyine abo ngabo bari involved n'ikibazo ariko barahari n'abandi ku ruhande hari andi matwi aba yacyumvise nayo ushobora kwibeshya ngo byavugiwe kuri radio kuri hehe byarangiye ariko igihe runaka bashobora kuzaza umuntu akakubaza ati kira kibazo ariko nigeze kumva wagikemuye ute akaza akabikubaza kandi ugatanga koko igisubizo nyacyo niba koko ariko iriya tutaragenda wa reka nibutse abantu shyigikira bibiliya nibutse abantu ko bashyigikira bibiliya hariyo bibiliya ntayihari tera inkunga bibiliya ikomeze kuboneka mu Rwanda wakanye hari icyo bita uburyo bwitwa World Remit hakabaho na Western Union hakabaho MTN ushobora kohereza inkunga ya bibiliya kuri 0517 16 66 iyo ni code 0517 16 66 mobile money ushobora gukoresha kohereza inkunga ya bibiliya kuri 0788 30 41 42 tera inkunga bibiliya tugire bibiliya twageze mu ruhare kuko inkunga yayo ishobora gusanga wenda irimo kugenda igabanuka kubatera nkunga batandukanye gaburiya nabo batera nkunga igihe bavuga baterega natwe inkunga zashize ushobora no kujya kuri banki ya Kigali ukababwira uti nimunyereke ahantu ndi bushyire inkunga yanjye kuri sosiyete ya bibiliya ya la Societe Biblique Projet Center ni ku 10 4 78 6 4 4 iyo ni nimero ya konte ya la Societe Biblique Projet Center iri muri BEC muri banki ya Kigali ushobora no kunyuza kuri iriya cyangwa se MoneyGram ukoresheje ho byitwa Bible Society of Rwanda yego shyigikira bibiliya haleluya yemwe amena reka dusoze twifuriza abantu twifuriza abantu weekend nziza twinjira mu weekend nziza abafatanye ko rwacu batandukanye murakomeza kugenda mubabona kubagana kugana serivisi babaha cyangwa se baduha niko kurushaho kudutera imbere mu biganiro byacu bitandukanye kadushimiye kandi tewe ku buhanga bw'ibyuma dufashe kujya amajwi n'amashusho abagereho andi makuru atandukanye murakomeza kubabona mu biganiro byacu bica kuri mu mahoro rwa Gasabo ku Karubanda ndetse no kuri Mutesi Scovia ku bitekerezo bye urabona kandi kuri website yacu mama urwa Gasabo akadomo rawa weekend rushe kukubera nziza wibereye mu bwiza bw'ibikorwa bitandukanye bafatanye ku rwacu dufitiye General Samuel Mutungire na Elias Nizeyimana naho ku wa mbere